Hello guys, mwaramutse mwiriwe bitewe n'aho buri umwe wese aherereye. Mu gitondo hano kare sinzi navuga ngo ndabyutse kuko na nubwo nigeze ndyama, mfite ikibazo cy'iryinyo, uruhande rwose ni nk'aho rudakora. Mbere nene naragiye kwivuza, banyandikira imiti kuko itama risa nkaho ryari ryabyimbye uruhande rwari rwabyimbye. Banyandikira imiti bambwira ngo ntabwo bashobora gukuramo iryinyo nkifite ububabare bwinshi kandi hari hanabyimbye. Banyandikira imiti ndagenda ndayinywa yose pe, ariko hageze ko nsubira kwa muganga ngo bankuremo iryinyo ngira ubwoba, abantu batangira kunera ubwoba ngo iryinyo ndiko nirababaza ngo ntabwo ari byiza kujya kuri kuzamo, ibintu byinshi binera ubwoba pe ndabireka. Ubwo hari mu mwaka ushize 2020 ndabireka pe, ngira ubwoba ndabireka, ariko noneho ryongeye kugaruka, noneho rirambabaza. Uru ruhande rwose ni nkaho rudakora gutya, nkaho rudakora, ntabwo ndyama. Niyo nshaka kumira ikintu, ni ikibazo guhekenya, mbese rirambabaza, rirambabaza bimuteye ubwoba. Rero nijoro naraye nshatse nimero z'umudokteri wari wamvuye ndazibura, ariko mbasha kubaza umuntu wari wahandangiye arambwira ngo araza kurima. Rero nagiye kuryama atarama nimero z'umudokteri, ariko nabyutse nzisangamo. Ubwo mu mwanya ndahita muhamagara numve gahunda bari bumpe, kubera ko mana noneho nta nubwo nshobora no kwihangana kubera ko ndababara uru ruhande rwose ndababara. Ubwo reka nze muhamagare numve gahunda bari bumwe, ndasaba Imana bambwire ko ari uyu munsi bari burikuremo. Rero musengere, urabona ko nsa nkaho wagira ngo mu maso wanjye hose harabyimbye, kubera ko nta nubwo naryamye neza uru ruhande rwo Mana yanjye sinzi uburyo navuga ngo rumeze. So guys, ubwo reka muhamagare mu docteur numve gahunda ari bumwe, ubwo turaza kujyana turebe uko biri bugende. Guys, ntimwibagirwe gukora subscribe, ndabinginze mukore ka sub, mukore comment, share, mukore like. N'abantu murimo murakora za comment ni ukuri Imana iba umugisha, nanjye ndabakunda. Hari abantu barimo kunyandikira ko bankunda, hari n'uwambajije ko tuzabonana pe. Nzagira igihe nshaka tubonane n'abantu banjye. Rero guys, mukomeze mukore sub, mushe video zanjye zibashe kubona abantu benshi. Murakoze. Ndebe nimero za docteur muhamagare. Ejo nashatse kumuhamagara ndamubura nimero ze, muno mpamagara uwari wahandangiye ubwa mbere anambwira ngo araza kuzinyoherereza, ariko nagiye kuryama nimero ntarazibona, ariko mbyutse naze gusanga yazinyohereza muri message. Rero kamuhamagare tumubaze ame gahunda y'uyu munsi bashe kujya kwivuza pe. Nta nubwo nabasha kuryama noneho, kandi urabizi iyo umuntu atanaryamye neza noneho ukomeza kuremba. Naraye ntasinziriye rero. Ntutangije kuvugana guys, ampaye gahunda ya saa cyenda ari kujya kurikuramo. Tujye muri ka WhatsApp nyuma
abantu barwara amaso ndabasuhuje. So narimo kureba ibintu bitandukanye byerekeranye n'akazi kanjye n'iki byose. Ndeba ko hari za email mfite izo nasoma cyangwa izo ndi busubize, izo ntari busubize. So yeah, ubwo ni ukwiha akamurara, ariko naraye ntaryamye, ntabwo ndasinzira. Amaso yanjye ntabwo arasinzira pe. Nubwo ngiye no kurwara ibitotsi rero, kandi sinzi impamvu umuntu iyo bigeze nijoro aribwo aremba. N'abana ni uko bameze, wenda abana birumvikana, no ku muntu mukuru se buriyera. Njye kenshi ndemba nijoro, niba naba hari akantu gato ndwaye ku manywa ashobora wenda kwirirwa ameze neza, ariko byagera nijoro ngiye kuryama noneho ndaremba burundu pe. Nyatari kanabyuke, ndabona hari email ngomba gusubiza kandi ifite umumaro da. Hello guys, nirukana mbabwira yuko ngiye kujya kwa muganga. So narangije kwitegura na bintu birebire, mva ko nta n'ibintu byo kuvuga ngo urisiga amapudre n'ibiki. Ngiye kujya amarendezvous ya saa cyenda, ubu turi saa saba na mirongo itatu na itandatu. Ngiye kugenda, ubu amaze kugera aho hasi, ngiye kumanuka ngende bankuremo iryinyo. Usengere guys, niba afite ubwoba. Bamwe arambwira ngo zamara ibyumweru bibiri ntarakira, abandi numbaze ni byinshi. Hari n'ababyutse bantera ubwoba kandi, ariko namaze kudesida yuko ngiye kugenda bagakuramo iryinyo kugira ngo mbashe kubona amahoro, ko ntago mbasha gusinzira. Kwiborosa ni ikibazo, niyo ndi koga amazi akasa nk'aho akoze ku itama kuri umuntu aba yoga, numva hagiyemo imbeho nkababara. So nta kundi biri bigende, birasaba ko njya kurikuzamo kangende taxi yahageze, kuko bampaye rendez-vous ya saa cyenda zishaka kugerayo ngo ntinde sange umudokteri yaje yambuze, kuko ahaza ari uko baguhaye rendez-vous ko ari buze sangapi. Ntabwo uri ushaka ngo ugende mubure hanyuma ampe ikindi gihe. So guys, turaza gusubira ngeze kwa muganga jaze, hanyuma mbone ari bunyemerere gufata video ngo mbereke uko bari buze kubigenza. Arwaye pe. Niyo ngiye kuvurirwa, baza kuryama kuri ubu buriri. Urabibona ko ukuntu hameze, urabibona uko hameze. Kugira ngo urahabona ukuntu hameze, ibyo byuma nibyo bari buze gukoresha. Kiriye dokteri ntabwo arahagera kuza kumvura.
Aizi mabonye rero ukuntu hameze. Ateye ubwoba. So guys, narimo kubabwira mwahabonye ukuntu hameze, ateye ubwoba ibyo byuma byose. Ategereje docteur aze ntabwo arahagera. Hanyuma bicare bumbwira ko nubishe bavuga ngo niba mbabara cyane bashobora kutari kura ahubwo bakakwera ko ngo bagutera urushinge rw'ikinya urushobora kudafata kubera ububabare bwinshi. Iyo ndategereje numva icyo ari bumbwire kubera numva uru ruhande rwose rusa nk'aho rutameze neza. Ariko ndasaba Imana anyemerere gukura iryinyo uyu munsi kuko sinshaka kongera kugaruka hano pe. Musengere turebe uko bimeze. Rero docteur yaje kuza yanahagereye igihe yari yambwiye saa cyenda. Ariko numu docteur mwiza, oh my god, araganira, she's amazing person, mwana mwiza cyane cyane cyane, atera inkuru ku buryo wibagirwa, agerageza no kukwibagiza ko hari n'uburyo agiye kukuvuramo. So twaje twiterera inkuru ambwira ngo ntacyo ndi bube. Ni kwe na Imani nacyo ndi bubi. So ku bantu bari hano i hospital Eco Town na uyo ni Dr. Rukia. Dokta mzuri sana, daktari mzuri mzuri sana, naongea sana, naongea vizuri. Araganira pe. Ariko nari mfite ubwoba. He. Nimubibone gute. Nilikuwa na uoga kama wote. Yagerageza nyine kunsetsa. Nkaseka nyine umaze kubona umuntu useka adasetse niko nari meze navugaga ubu ngubu nubwo ndi guseka ngiye kubabara tu. Oya rateye ikinya wewe ibaza urushinge kurutera kwishinya bana we ni ikibazo gikomeye cyane. Oya arimo arantera ikinya no kugitera mwishinya neza umve rero urwo rushinge rwigiye kuri iyo nyama eba bawe ubyumvira muri Matayo. No muti nahise nkumva mu kanwa yaba we simbizi uburyo nabivuga. Yaravuze ngo utegereze iminota nk'ingahe kugira ngo ikinya gifate. Ariko mana mbega umuganga w'umwana mwiza araseka iyo baba we ni imfura pe.
Zuko abandi ba docteur ujyaho akakureba nkaho wagira ngo byonyine unarwaye uhitukira bitewe n'ukuntu arimo kukuvugisha. Uhitukira hari abandi rero ugenda akakuvugisha nabi none warurembye ugahita wumva aho urapfuye burundu. Ariko ubundi umuganga yari akwiye kujya avugisha umurwayi neza akagubwa neza nubwo ababaye nubwo abarwaye bifasha umurwayi. Rero nanjye navuga ko umudokter yamfashije nubwo nari mbabaye ariko yararimo kumpaka morale. Kayizuzi ko wagira ngo ni imodoka arimo barafungura amaburo cyangwa ikindi kintu unumiwe koko. Ariko nubwo bari banteye ikinya hari ukuntu ndimo kubabara mbyumva. Ibazi iyo si spanura abantu b'abakanishi ni muzi hano tuganire. Kandi umuganga yari yambujije gucira ariko nakomezaga kumubuza amahoro mubwira ngo nshaka gucira. Ni ukuri nari ndimo kubabara urabona ko yahise antera ikindi kinya namubwiye ko ndimo kubabara pe. Hari aho atari yateye ikinya rero yankuragaho nkahita mbyumva neza. Mani izo nshinge uburwayi butababaza koko. Mubiri ni ubusa yaba we mubiri ni ubusa wakubona wisize ka makeup usa neza akubone warwaye ye baba we ntabwo ari ibintu byoroshye pe. Kurikuramo ryari ryagoranye naryo kubera ko ni nka urumva sinavuga ngo ryari ryaraboze cyane oya ahubwo ni uruhande rumwe rwari rwaracitse urumva iryinyo ryose ryari rikiri bagomba kurikuramo nababaye pe. Rebera ukuntu bari gufunga wagira ngo ni amaburo barimo gufunga sinzi harya ibintu biba bifite amaburo nibikira
ngo ni iburo z'ikintu runaka arimo barafungura kugira ngo gitane. Mundebere namwe n'ukuri. Abantu bibaza ko gukuramo ari iryinyo ari ibintu byoroheje ukuri ngaho mu birebe namwe ntabwo byoroshye pe no guhinduranya ibyuma abona mu nagiye kumubwira nti ndashaka gucira arabwiye ati ubu none ugiye gucira bwa nyuma kuko iryinyo bamaze kurikuramo ntabwo ugiciriye ntabwo bikunda Shari jari liko mepe kuri kuramo mana yanjye aho nari ndimo kuvuza induru pe nuko amajwi nayakuyemo ariko nari ndimo kuvuza induru aho navugije ikintu cyitwa induru dore nari nangiye no kurwana no gufata dokiteri yewe ntangiye kumufata amashati aravuga ati aravuga ati none uyu nguyu tugiye kurwana pe ni ukuri jye nababaraga ni ukuri imiti yo mu izoto uburyo yareze nongeye kumubwira ko nshaka gucira narabwira ati ubu rero ni ubwa nyuma nongere kumbwira ko uri bucire kubera ko iryinyo ngiye kurikuramo aho namwe mundebere aho nababaye ntacyo gufunga umunwa shamana we noneho durazanye ya supanu rero wa ya supanu niyo igiye kurikura muri iryo ryinyo rero kubera arimo arambwira ko riri hafi kuvamo aho navugije induru reba imitsi ukuntu yareze nababaye ngira iryo barikuyemo iryinyo sha iryinyo ni rirerire niryo ngo muraribona
yaho yari arimo kunyereka uruhande rwa rwaracitse nirwo rwambabazaga yonyine gukanda mana we se simbizi bahise bampa iryo pamba barishyiramo bambwira ko ngomba kurigumana byibuze iminota 30 ako aribwo nza kurikuramo none arimo arasobanura ibyo ngomba gukora ibyo ngomba kunywa ibyo ngomba kurya ikinyo naryo bahise ambwira ngo bagiye kuryoza ngo barime bona buze iryinyo cyo nza kurikoresha ra ubu numwe ndaribika se kuzageza ryari guys aho numwakuwe mama yenyo mumbwire muyatahe nshaka kumenya ahantu abantu bagiye bakuramo amenyo ahantu muyata kuko gye kwa muganga baryogeje neza bararima ndavase ubu ngubu ndajya kurikoresha iki ya nanye nagerageje kumubaza kuko numvaga ashaka gukira vuba Hello, this is Dr. Rukia at the Dr. Salman's clinic in Kizinga. Mm-hmm. Nice day. So guys, I'm going to go to Muganga. I'm going to go to Muganga. Meze neze kinya bambwiye ko kiri burangire nyuma niba ari amasabiri cyangwa atatu bambwiye ko ntagomba kunywa ibintu bishyushye ibonwe ibintu bikonje ikindi nacyo ko ntagomba gucira n'ikigeragezo pe rero ubu modoka ngiye gutaha ntabwo mbasha kurya n'ubwo ntabwo risoka neza ariko nimagaje umuntu ujya njyanguraho amaji ziremereye zimeze nk'igikoma byibuze abarizo mbasha kunywa kugira ngo ndebe ko inzara itanyica ntabwo nabasha guhekenya pe iruhande rwose ndumva mbabara bagiye kunzanira izo ji ziwe ziraryoha cyane ndanazikunda bagiye kuzizana nzanire wenda nk'ebyiri imwe nyishyire muri frigo indi nyimwe hanyuma ntegereje bambwiye ko guhereje aribwo nzatangira kunywa byibuze ibintu bisa nk'aho biri warm bidashyushye cyane yego
umusengere numva nameze neza ariko iraza kugenda neza yenda sama umurwayi kabisa mana we nza neza ji naguze byiri ndaza kuza kuzinywa uruhande murabona ko rwabyimbye guys nakomeze neza guys mukomeze mukore subscribe mu share like comment ku bantu bambiye ko bankunda nange ndabakunda cyane musengere mbashe gukira dore itama rya byimbye umuntu wahengamye ah ni atari bizu guys.